impimana ufite nde mfite impano yo guseka ngaho se Shenge TV muratubona turi kumwe n'abana bato cyane aha nabana bafite byinshi baduhishiye abana bafite impano zitandukanye muramubona hano iburyo bwanje sinzi ubwoko bw'imisatsi afite ariko ari budusobanurire ngiye kuhera hano uyu moso bwanje mbabaza amazina yabo witwa ne Niyo murengeze focus Niyo witwa ne Habimana Eric Aha wowe witwa ne Irakoze Maurice Maurice nta zina rindi se bakwita ryo busitari Last. Urumurasta, nibyo kabisa. Iribagiza Gisela. Murerwa Denise. Nkuko mubona hano uko ari batanu bafite ikiganiro bagiye kuduha batugira inama babwira abandi bana bagenzi babo uburyo babyitwayemo kugira ngo mbega batandura COVID. Muzi yuko ntago abana barimo kujya ku ishuri kubera ko hari icyorezo cya COVID-19. Lasta, ubundi ishuri ryahagaze biga mu wakane. Mu wakane. Byari mu gihembwe cya kangahe? Cya kabiri. Wese ndagira ngo ubwire abandi bana n'abantu bateze amatwi cyangwa bareba Shenge TV, ni ubuhe buryo wakoresheje kugira ngo wirinde COVID-19? Nayo marasta yawe se washyize? Oya. Wirinze COVID-19 gute? Wabigenje ute? Aho n'ubu wanyuma sha? Wowe wabigenje ute? Nagumye mu rugo. Yego. Hanyuma? Tukanda mbara n'ubupfukamunwa. N'udupfukamunwa. Nta kindi kintu twakoresheje kugira ngo COVID icikera? Kirahari. Ni igiki? Ukaraba? Intoki. Ukarabisha intoki n'isabune se gusara n'amazi meza ikindi bakoresha ni iki ni isabune hari ikindi cyo kumva kuri radio bavuga cyangwa kuri televiziyo alcohol cyangwa hand sanitizer musubire mu wa gatatu wowe ukoresheje ubuye buryo kugira ngo wirinde COVID Nagumye mu rugo nkajya nambara agapfukamunwa neza. Hanyuma se wambaraga agapfukamunwa ugiye he? Ngiye ahantu guhaha cyangwa no ku muhanda. Ni ibihe wabwira abandi bana bakurikiye Shenge TV kugira ngo bakomeze kwirinda COVID-19? Ni ukuguma mu rugo tukiga. Umwumvise ko rero leta yashyizeho gahunda y'uko abana bagiye gusubira ku ishuri murumva mwarabyakiriye mute ngaho rastambwira ariko uvuga naho ibyo bisatsi neza bakurebe si byose bizamure bakurebe neza byagenze bityo bakimara kuvuga ko mugiye gusubira ku ishuri warishimye cyane ngaho uvuga erekana amarangamutima ndeba yego nuko berekana amarangamutima uvuga uti ndashimira inde yes urashimiye nge ndashima ko twirinda neza urashima nge ndashima ko twirinda neza kandi ejo bundi tukaba tugiye kwiga urashima ko mbega yarangi twayihashije mbavu nuko twayihashije mbega yarahashye sibyo se ukimara kumva wabitangaje wumvishe bimeze bite Ko tugiye kwiga? Narishimye. Gute nyine mbwira uko byagenze. Narishimye ndabyina ndaserebura. Wowe ubigenje ute Rasta? Wowe ubigenje? Naranezerewe. Gute nyine. Ubigenje ute warabyinye? Ngire ukuntu wabyinye. Ubitagaze kindeje. Ah wapu Rasta bwa buracyari hasi. Wowe mbwira ukimara kubyumva umwumvishe bimeze bite? Nge nyimara kubyumva
umbise ngiye muri modu cyane muri modu gute gute neza ariko muri modu gute nyine warabyinye se cyangwa ora narasetse ariko ndishima ariko arabana bandi bavuze ngo barabahemukingo yo haba baba baretse ugakeya ngo ngo bakabanza bakiririse si nkarase tumenye ko byagiye umva yo bareka ugatoya niko byagenze hano rero mugiye kwerekana impano zanyu buri muntu wese impano afite ahitubwira na yerekana ufite iyi impano idasanzwe yo guseka yo guseka guseka turebe ufite iyi impano ufite iyi impano njyewe nta mpano ufite njyewe nta nubwo ufite niyo kurya se nta nubwo uzi no kuririmba ntabwo uzi kuririmba wowe ntabwo uzi kuririmba se uraseka gusa njyewe nzi kurya gusa uri kurya gusa no guseka no guseka usetswa n'ubusa oya mbwira nk'ikintu cyagusekeje mu buzima ni igiki ntacyo ntacyo ansekeje ntacyo niko ngo mbwira impano ufite ndebite impano yo guseka ngo useka turebe Jewe nta mpano mfite nta mpano mfite nta bintu wumva wazaza ugereza ku bandi bakishima ntabyo nta na kimwe ari umuze no kuririmba kuririmba ndabizi ni nziza yangiriye neza mutima wanjye nimbazi yo mana ni nziza yangiriye neza mutima wanjye nimbazi yo mana ni nziza yangiriye neza mutima wanjye nimbazi yo mana ni umva ko afite impano nawe rasta rero najya ngo nawe tubwire impano afite nta mpano mfite nta mpano ufite ibyo biri ku mutwe se ni ibiki ariko tubwire ibyo bintu wundi wambaye ni ibiki ni ibiki n'imisatsi ariko ugira isoni abarasa bagira isoni rwose wapi ntabwo tujya dukorana nk'uko mubibonye rero abana baratuganirije baratunezeje tubwiye uko bafite impano yo guseka murababonye abafite ababuze abakinnyi bakinisha b'abanyarwenya b'abana bangana batya mubirebereho mumushake rwose muzancaho mubereke murakoze cyane iminsi myiza kandi ukomeze twirinda covid 19.